bashizeho ubundi buryo busha bwo gufata SIM card. Hagaragaye ko hariho ubujura bwinshi bukorwa kuri SIM card. Akaba ariyo mpamvu rero tugenda tubwira abantu mwitondere SIM card, kuko SIM card ni ubutunzi bwawe. SIM card yawe hari igihe akenshi tuzihuza na konti zacu za banki. SIM card niho uretiraho amafaranga. Ni ukuvuga harimo amabanga menshi cyane muri iyo SIM card yawe. Hakaba rero abajura bari baramaze kumenya ubwo buryo bwinshi butandukanye bwo kutwiba. Akaba ariyo mpamvu rero Rura yavuze ati reka dukaze ingamba turebe uburyo bwose duhagarika ibi bintu. Akaba ariyo mpamvu twashyizeho ubwo buryo bushya bwo kwawaruza SIM card. Naguhamagara ati watomboye kandi utatomboye kandi nyuma ugasanga abaturage bashyizwe iheruheru. Niyo mpamvu rero nk'ibi ni nabyo twaganiraga tuvuga tuti ni byiza ko tumenya n'abariya ba ajenti ku buryo noneho tubaganiriza tukabakora ubukangurambaga mu baturage bacu kugira ngo noneho bibaruze yaba ari SIM card bagura yaba ari SIM swap noneho turwanye ubwo bujura kandi dutanga na serivisi nziza. Ubutumwa iyo tubuhawe tuba twiteguye kubugeza ku muturage kugera mu isibo ndetse n'aho umuturage atuye. Ubutumwa duhawe rero turihutira kubugeza mu baturage kuko umuturage wacu iyo yibwe hakoreshejwe ikoranabuhanga tuba duhombye. Mu by'ukuri tuba duhombye abagiye mu bukene kandi baba bagomba no gusobanukirwa uburyo bagomba gukoresha SIM card yabo cyane cyane bayigira umutekano. Ubutumwa rero tuzabucisha mu nteko z'abaturage.